tumukurikira umugino ariko se muze uba babana ko kiki gihe baracyagambye nukabuze niko ari yemewe nifite ko mujya ku ishuri mugira gute none se ariya uri kubona turajya ku ishuri nta bikoresho dufite reka tumaze mama tugakuru biragenda somuze ubu iki kibazo uri kubona turakifata mute ejo bundi hari umuntu nakoreye yamaye udufaranga dukeye uwo sinamubonera nk'agakayi akajya kwiga yamaye rwose nayama nzayamubonza nanjye hari uwo nakoreye andi n'ibiceri ubwo ninjya kwicuza undi ndamubonera ikayataje kandi udukaramu baje ku ishuri mama nta kibazo reka tujye ku ishuri hari habakijyayo yewe baracyaje reka mbahamagare twumve wenda hari igihe mutwara we barakuba bahamagare tubabaze wiriso karame mama cyangwa ninde ubohereza kujya ku ishuri ntimuzi ko twababuje kujya ku ishuri ntacyo bimaze nimuvemo namwe mujye kurindikana kimwe n'abandi bana ariko papa nawe mama iyo nama muri kumbe yazatugeza mugomba kujya kurimbika basanga bagiye barabimbitsa baguze imodoka ubu ngubu abantu ntibacyumva no kurimbika mujya mutwara urumogi abasaza banyu baza bakanyanga muyicuruze kwiga ntacyo bimaze ndabiyemye n'undi munsi bana banyu kongera yuko tutize ntatubatunze nimukurikire abasaza banyu namwe mujye murajyana nabo kurimbika yego rata papa nanjye ibyo ndikumva ari byo byiza ariko izi note dukora ngomba ibifaranga papa kurimbika ibifaranga turoto bifite ariko amafaranga yewe iyo nama mama ari kutugira uko umva izatugeza ku gihe ntacyo twarenza aho ku bukungu burambye umva tugomba kurimbika namwe mukava mu ishuri mukaza kurimbika bakaza kurimbika nabo si ubwo umuntu wazanye kwiga we yize hehe umva rero mujeje wabona imakere ngiye kugurishiza umupadukeri ntangira abantu aho nawe kuko abatutsi afite muzehe ubatutsi ubatutsi baje ku ishuri mwiriwe abana mwiriwe ubwandu bwa bukene buhora budusuhuriza mu rwanda burajyanzwa n'iki ndi gushaka yanjye rega niri kwibuka ko nagukoreye ndasubiye yanjye nshaka yanjye kugira ngo nigende ayanjye kakuba nyabonye mama rero n'ukuntu muri abakire twihorere nshaka twebwe kuza ku ishuri waba waduhaka tujyaga ibiryo babiciraguyemo nta gikoresho na kimwe waduha iwacu barashoboye ariko ntibashobotse ahubwo tureke ibyo mu rugo nibyo kuduteza agahinda gusa nimubere kubyo tujya ku ishuri Mabotu atwaro ahebe handizali Uyoro Nugushaka chisi na kwasi Nugushaka inzoga ewanda Zimwe mita ujusu Chisa musichile kwa Aha wakazarata Uhu Rero tujye utangira ku amafaranga tuzakohereza kuri telefone nuko sima muzima gukira zose aha turabuze na cyo yekoparishiranye
Abana bashoboye kandi bashoboye.
rero ntabwo twahura ngo mugende ubusa ngiye kubaha gasuru akira mu gasururu nuko murakoze mutware twa gasururu nuko bagize neza yewe mani bawo umugisha mani subiza aho mukuye Ngana manzi barani baba no kwa Margarita babaye basirimu shahura se babaye basirimu ubu se turatanya kugasuhuza ubu se turabonyura ndaje batugire nama yatu icyatumye bakira umuraho bayoboze amakuru meza amakuru nawe meza none si ko turi kubona mwakize kandi mwara abantuza bafeke feke twe tukize mwabigenze jute do urabona ibi byose no rupapuro nikara butwanditseho kwiga ubikirasha kuba umuyikize gutyo nubwo gusa nakindi twakoze eh umva manzi natwe twagasubiye ku ishore mwana nuko umva tugomba kwiga ahubwo ejo turatangira ahubwo se turiga nabikoresho dufite owe twanze gushoboka wacu bagishoboye none tugiye gushoboka baki batagishoboye tutagishoboye nanje ndikuvu komana kumwana ushoboye kandi ubote ni byiza mwarashoboye murashoboka none durumo y'abantu bakomeye ariko mana bose turi wigenze gute namwe muzi mwarane kumwana ushoboye kandi ushoboke umva twagasubiye ku ishuri no kare nta dufaranga ni mwagira muragura ukora muri akanye ni mwagira amadorari maze muze kugura ikaramu mwongereho na gafante mana uzi kare ibihumbi aya kandi twavundisha menshi umva aya mafaranga ni menshi nanjye uzi kuba mpaye uyu andi mwana umva ejo turi busubire ku ishuri mu gitondo uje ku ishuri murebe ko mwaza ava mu bana bashoboye kandi bashobotse twamashe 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 abana rwose yegera umusozo w'uyu mukino kugira ngo duhe umwanya n'ibindi ariko umukino ushimishije cyane muri iki gice cya kabiri cy'ikasete umwana ushoboye kandi ushobotse mwumvishemo Margarita mwamukina na Mutabara Divine Muzehe mwamukina na Igisubizo Angelus Ganza mwamukiniwe na Twiringimana Donat Ariane mwamukiniwe na Hahirwa Basenga Ange Marie Ariane mukinwa n'Uzimana Vestine Papa Wilson mwamukina na Ngarukirwari Adrien Wilson mumukinirwa na niyo Mwungeri Ezra Manzi mwamukina na Kiriyumva Aaron Handison mwamukina na Arinatwe Benoit Afande mwamukina na Dwayne Kerr umutoza w'abakinnyi ni niyo Mwungeri Ezra uyu mukino muteguriwe n'itorero intagamburuzwa rya GS Rusaraguge murakoze mugira ibihe byiza.